wandamukije mwana wanjye wandamukije mwana wanjye koko wandamukije koko ndamutse mwana wanjye ndamutse reka nkubaze koko oya ndamutse oya bakugize kurwa ndahari ntagenda ikimwaro kigukora ndebera nukuri umuntu w'umukwe yo kansubiza koko mwana wanjye gaseka nkakwezi wabaye umugore ikabakubaza izo ni isoni ni ikimwaro ubaza aho wungira nzi ko umuntu w'umugabo yambara ipantaro urakigiye gutingana n'abandi tegura ushaka umureke nushaka singuyu se Sado dore nguyu nuko nguka ameze niwe wangaje niwe wamwangaje umva basi ntago ari wowe nsuhuza mwana wanjye nsuhuza ariko nsuhuza mwana dore icyo bita isoni mwabantu mwe dore icyo bita isoni ibi ni iki koko mwana wanjye nsuhuza ese umwana wanjye abaheye mbwira umwana wanjye uwo muhungu none se ubu kundeba wambaye ikanzu wahindutse umukobwa iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocente iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocente nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocente nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocente songa mbere turabashyigikiye Oh yes, reka nongera ngo ikaze aho dukurikiranye kuri Manzi na Innocente TV muri kumwe na Nyashya Rwanda urwanya rwakaza mu gisho byanda basuka mutona saa 7 nimugoroba saa matara gakeka cyangwa gasamba ubundi wicare kuri Manzi na Innocente TV wirebera ibyiza byinshi tuba twaguteguriye uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka uyu munsi rero turi muri yanzira y'umusaraba itoroshye ariko murabona umuntu udasanzwe turi kumwe no umumama bamwe baramuzi ariko nk'umuntu waba utangiye kudukurikirana uyu munsi ntaga muzi ndagira ngo bibwire ngewe nitwa Mukabwanirene yego nkaba nurutse mu gihugu cy'Uganda yego nkaba nje mu Rwanda ariko ikinzanye cyane mo ndashakisha umwana wanjye bita Innocente ariko uyu munsi nimba mwarakurikiranye ikiganiro cyashize yansabye ko namugeza namugeza ku mukwe we nifuje kumugeza ku mukwe we nyuma yuko tuvuye ku mukobwa Innocente byo bavuganye mwarabyumvishe nibyabaye mwarabibonye rero twifuje no kugera ku muhungu we twifuje no kugera ku mukwe we na Coprito turebeho byifashe bite tugiye kuhagera ntago ari kure cyane dore nani imbere ubona ni hano hafi ahangaha dore ni myizikari ubu ni hafanga ahangaha rwose ariko narinzi ko ari kure ntago ari kure no sibabona igihe twagendeye n'ubundi twateze moto kugira ngo tuhagere ariko ni mwizikaritsiye yaba abaturage bose hano baramuzi ni nk'ubu baba bamuzi muri iyi karitsiye cyane arazwi cyane ku rwego ruri hejuru hari ahantu bamuzi muri iyi karitsiye bose baramuzi Innocente baba bamuzi ntuze ahubwo umugabo we Sadunda ariko Sadunda ngo yigize umutinganyi mubizi se bose ubona ngaha babizi bose ni byose dore nahangaha hafi ahangaha banguka ahubwo ubu tugiye kugerayo twangu ni iki cy'umukwe wawe aha ni ku mukwe wanjye kundeba ahantu ubu ni habase ntiyaba ni nakodesha akaba yarantereye umwana akaba yarataye umwana akaza gukodesha muri iki gipangu gisa ngaha rwose na hose hano niho mu rugo rwiwe nahangaha haba ibyo byose biba bibera nahangaha haba ahubwo banguka amanuka aho ngaho yewe hanyereke this way nahangaha se naha umunini mwaba nahangaha haba rwose njyewe rero ukuntu bigiye kugenda yumvishije ijwi ryanjye ahita asara harasara ahita asara neza kuko duhora dushondana
ariko bambwiye ko n'umuntu wari umunyamahane. Umunsi ntabwo nshaka gushondana nawe kuko turi kumwe sibyo. Njyewe nimara kubona mugushyikirije we muriganirira. Turaganira n'uwo muntu se buriya ndamushobora. Ndamushobora. Gerageza. Wowe icyo ugiye kumubaza se ntukizi? Ngiye kumubaza aho umwana wanjye aba. Ugiye kumubaza aho yasize umwana. Aho aba nyine. Ukuntu byagenze byose. Ariko ngo yambara amakanzu. Byose nimba nitugira amahirwe turasanga yambaye. Ushaka gusanga ari mwana. Danje. Hungu naha muri inzaba. Dore ni inzaba niyabamo. Akaba yarantereye umwana kuri. Ese sikundeba aba mu nzu z'ibirahure umwana wanjye yaramusawe n'ibintu byo rishare kanze ndebe. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Ndabonaje. Ewe. Sino wamukwe wanjye. Yezu siko bavuze ibyo bavuze ari ukuri. Yezu. Yewe. Abangaba muzanye se baje gukora iki? Abamuzanye baje gukora iki kuje nzu? Twari tugusuye. Munsura muri iki gitondo cy'ihangu n'izuba ritarava muranzu. Uyu mama nyine yarafite gahunda nyinshi zihuta. Hanyuma so mama nawe aransuye mu bansuye rimwe. Niki? Aho uzuko uzanzanira n'ibitazanwa n'amaribu kayazana muri uru. Ariko se wakakanyuranye bagiwe. Muburanyi bagiwe mu mwana wanjye. Nkukwe ntago nzi ko namusabye ubufasha. Hanyuma se ubufasha bagusabye nuko kuzana iwanjye hano. Hanyuma se we yansabye ko ngomba kuza kumwereka uko wasikaye. Ego se usigaye wambara ikanzu wabaye umukobwa? Yewe hana we mazima ya Mungu. Ni wowe mukwe wanjye. Ni wowe. Oya mwana wanjye. Oya naje. Ese uraho kutandamutsa se? Nta nubwo ndamutsa se. Wandamukije koko mwana wanjye. Mazima se umwana burungi. Yo. Hendukira nsuze mwana wanjye. Nsuza rwose. Nsuza. Oya. Nsuza. Uyu niwe mukwe wanjye. Ubu si nuko yabaye. Ariko simana. Barambwiye ngo numutinganye. Yewe usungu. None se iyi ni ikariso ya. Mukwe. Dore nguwo. Ibi ni iki? Dore nguwo rwose. Ibi ni iki? Mwana wa wanshuhuje basi. Nsuhuza mwana wanjye. Ese ni iki? Wabaye iki? Ego. Yewe bya bintu uziko nabyumvaga ndi Uganda nkagira ngo barabeshya. Dore nguyu. Nuko nguka ameze. Yesu we. Niwe wangaje. Niwe wamwangaje. Umva basi ntago ari wowe. Nsuhuza mwana wanjye. Nsuhuza ariko. Wanshuhuje ariko oya ngwino nsuhuze. Ntago usuhuza nyoko ukwi. Nsuhuze mwana wanjye. Dore icyo bita isoni mwa bantu mwe dore icyo bita isoni. Ibi ni iki koko? Ibi ni iki koko? Mwana wanjye nsuhuza. Ese umwana wanjye abaheye. Mbwira umwana wanjye wambaye ikanzu umwana wanjye namuguhaye ari umukobwa. Umuguhura umuhungu. None se ubu kundeba wambaye ikanzu wahindutse umukobwa. Wabaye umugore se? Wabaye umugore koko? Se wanshuhuje. Basi ndamutsa. Wandamukije. Reka mbasaba ikintu kimwe. Reka tukumve. Ikintu dusaba ni iki? Ikintu ngiye kubasaba. Nyashya wowe ndabizi neza turaziranye. Yego. Inzira wanyuzemo uri kuza hano. Yego. Ayinyuramo gute? Umva ntugira aho ujya. Ni wowe wanzanye kandi wamunyeretse ugomba kumenya. Reba umuntu wanze kunsuhuza. Ubu urabona uyu muntu turi buvugane iki? Buse wambabariye mwana wanjye. Dore nguyu. Se Innocente abahe. Innocente abahe. Nisubu wabaye iki mwana wa?
wandamukije mwana wandamukije ba wandamukije ko wandamukije mwana wanjye wandamukije mwana wanjye ko wandamukije ko ndamutse mwana wanjye ndamutse rwose ariko wewe Innocente wanjye wararushye we umwana wanjye yararushye reka nkubaze koko oya ndamutsa oya bakugize kurwara ndahari ntagenda ikimwaro kigukora ndebera nukuri umuntu w'umukwe ubu nuko yabaye dore ndebera we ngo wigize umutinganya ariko ni wiwe niwe nibyo koko wagize n'isoni zo gusura wanshuje mwana koko reba nje ngukumbuye nje ngushaka wamba bari ukansubiza koko mwana wanjye gaseka nkakwe wamba bari unamuka mwana wanjye unamuka tuganire birababaje mbega gahinda we noneho nyirabukwe wamba bari ukansubiza basi niba udafite kunsuhuza nyerekaho umwana wanjye aba wese yamukweretse sahazi ari ndahamenya kandi siwe mugabo wese siwe mugabo we ubwo yabaye ikimwaro ufite ibyawe byose navuye Uganda mbizi urumva naje mbizi umwana wanjye namuguhaye ari mwiza muguha nawe uri mwe ese ubundi urimo urazirike mbwiza ukuri rebere umuntu w'umugabo wambaraga amapantaro inkweto nziza isaha ku kaboko iyo ndacyabona utarayigurisha ese ubundi rero ntuzayihonga abo batinganyi bawe abibaze nk'ibintu bumurigere agukorera iki ko mvuga ibyo mvuga ndabivuga muhora mu Rwanda njyewe naje nje kumusura babarira wowe ntahambana naje mbabarira unyereke umwana wanjye nyereke n'umwuzukuru wanjye icyo bintu mwigize ngo mwigize abatinganyi mutinganye mu biki muratinganye mu biki reba umuntu w'umugabo ese ipantaro naje umukobwa wanjye yaje ko yaje yambaye ikanzu iyi kanzu se ubundi binkubaza ipantaro oya we ipantaro akose musigaye mukora ni ibingibi oya nyishyiraho umurinzi ubu se wabaye umugore reka bakubaze izo ni isoni ni ikimwaro ubaza aho wungira nzi ko umuntu w'umugabo yambara ipantaro washyizemo n'udusogisi nk'utwaba abakobwa mbese ubwo niba batinganye bawe mba ndakubwiye ngo ndashaka umwana wanjye nyereka umwana wanjye ahantu aba nyasha aramunyereka oya ku Rwanda urakigiye gutingana n'abandi kingura ushaka umureke nushaka singuye se Sadu sohoka aho ngaho ndashaka umwana wanjye shaka umwana wanjye ntago naturutse muri Uganda nsetse ntago nasetse ngwino nyere ikintu mbabwiye nta kintu numva umbwira nuko nyashya afashe umwanya akamururiza aguhurerije iki fata abana babo bajyane aho bo burahazi babahe ko namuguhaye ko wikinga urakinga ukinga iki kingura umwana wanjye nyereka waba urumva ubu urabona nemeye guhaguruka muri Uganda nkaba ngeze aha ngaha mu Rwanda urabona nababaye nyereka umwana wanjye ndashaka umwana wanjye nyereka ari umwuzukuru wanjye kandi ngabanyereka niwe nabahaye mereza umwana wanjye niwe nahaye ngwino wigize umutinganyi ku ngufu wigize umutinganyi ugenda wigira umutinganyi ariko hewe ibi bintu niba bizanye mu Rwanda baragufunga nzi yuko no muri Uganda bitabamo wigira umutinganyi nkana we Sadunda waje ukumvikana na nyoko bukwe mukavuga
ahandi ko naje nyeretse ko ari kwa wowe aha ngangwe noya nta ntambara aha si mu rugo rwa ngwino kwa nyuma genda umujyana abana bawe aho abana be ntago nyemera ntago nzi se none se wambabariye ngwino tuganire uyu mugabo ko ndeba afite ikibazo cyo mu mutwe afite ikibazo cyo mu mutwe none tumukorera iki namumuhaye gute siko twamumuhaye ari muzima twari tuzi ko ariko azahinduka he baba we wakinguye koko mwana wanjye ukandangiraho umwana wanjye aherereye ariko umukwe nk'uyu nguyu wigize umutinganye ni bwoko ki reka mbabwire nge birambabaje ntago mva ahangaha uyu mukwe wanjye tutabonanye ngo anyerekaho umwana wanjye ari ubu nyine ikintu gifatika ni iki wowe ko wamfashije sinakugaye ntago nakugaye nawe ntago wangaye urabona ibintu bibaye ariko nabiguteguje rero ko uyu umusazi se gute oya nasohoke dore ikintu kigiye kuba tugiye kugenda dupanga undi munsi nta wundi munsi ndahagarara aha n'ibyanga ariko ubundi hangaha mugira abayobozi nta buyobozi ngiye kuko muha umwana wanjye ntabwo twari twagiye mu buyobozi bundi twagiye mu rukiko leta iramusezeranya niba yarasaze ubwo umva ubwo nawe ufite ibyo uri bumubwire ndabimubwira nyine ntabwo ari kutwumva bimubwirire urimo uranyumva Sado umva yemwe ubwo twigendere byanze ntago ngenda ntago mbanga atanyeretsaho umwana wanjye ari none se turabigenza ntago mava rwose arabanza nyerekaho umwana wanjye ari none urugamba ndarucana none se kutari munasigaye ntago nsiga idore ikibazo rero gihari ubwo yagiye mu nzu twapanga tukaza kugaruka mu masari buze tukarako twakongera kumubona dusanga yaducitse yashize ubwenge kugiye akagira ikintu agugira ute akubwira basi dusanga yaducitse ntago ducika urabyizeye wereka tugende reka duhagarare hariya hirya twumve gahunda uko zimeze gake twumve yenda aragaruka rero murabona ko ni ibintu bitoroshye mukomeze kudusengera agira ikintu abwira uno mukecuru kubera ko ni mu mukecuru yafashe gahunda akava iri hakurya kaza nuko afite ikibazo arababaye ndababaye rwose rero mukomeze no kutuba hafi tugende turi